ya 12, umurongo wa 6, haranditse ngo: "Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka, ni ko Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni." Imana y'amahoro ishimwe cyane. Ijambo riravuze ngo: "Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha Imana irahagurutse." Umva mvugane nawe. Haleluya! Imana irahagurutse, ihagurukijwe no kugutabara, ihagurukijwe no kukurwanira intambara. Imana irahagurutse, ihagurukijwe no kukumara umubabaro. Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha Imana irahagurutse, Imana irahagurutse, Imana irahagurutse. Ihagurutse mu buzima bwawe, ihagurukijwe no kukumara umubabaro, ihagurukijwe no kukubambira amahema, ihagurukijwe no kugucira inzira. Kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, Imana irahagurutse. Hari ubuzima umazemo igihe, abantu barakunanije, abarozi barakunanije, abantu barakujugunye, abantu barakuretse, abantu bagukuyeho amaboko, abantu bakuvuza uko utari. Ariko kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, Imana irahagurutse, no gusuhuza umutima k'umukene. Umaze igihe hari imbaraga z'abadayimoni zigutsikamira. Umwuka w'ubukene waragutsikamiye, umwuka w'inyatsi waragutsikamiye, umwuka w'amadeni waragutsikamiye, umwuka wo kuba ubushomeri waragutsikamiye, umwuka wo kubura urubyaro waragutsikamiye, umwuka wo kudashaka waragutsikamiye. Ariko umva, Imana irahagurutse. Icyo nicyo gihagurukije Imana, kuko wayisabye kukurengera. Imana yumvishe gusenga kwawe, Imana yumvishe gutaka kwawe, Imana yumvishe kwinginga kwawe, Imana yumvishe guhamagara kwawe. Imana yumvishe, imanuwe no kukumara umubabaro, imanuwe no kuguhindurira amateka. Imana yumvishe. Umva ubu buhanuzi ni ubwawe, ni ubwawe. Imana irahagurutse. Manuka muri comment wandike muti: "Nakiriye kumarwa umubabaro."